Iyi ni radio kwizera, radio ivugabutumwa ku isi yose, ni radio ya Gikristo, igamije ko abantu bo ku isi yose bamenya Yesu Kristo, bizera Yesu Kristo, bubaha Yesu Kristo, kandi bakunda Yesu Kristo. Radio kwizera, ivugira muri Leta Zunze Ubumwe. Neza yawe mwami aho nzaba ndi hose mu mahanga no mu batakuzi iyo neza nzayivuga Zavuga kugira neza kwawe yo Aho zapa ndi hose Mu mahanga no mu batakuzi Iyo neza nzayiririmba Zavuga iyo neza Zavuga iyo neza iriho Sinzaceceka kandi sinzakuza Kwamamaza iyo neza yangiriye Zavuga iyo neza mu bakomeye bose Zayiririmba iyo neza sinzaceceka kwamamaza iyo neza Zavuga iyo neza yangiriye Gushimba ibyo wankoreye Nari bituro bitajya gutura Akira umutima utegeke Umutima wanjye Uzuye indirimbo Nyinshi zo gushimba Yo amore ye Tari ni tuko Yo kubutuka Uha yo kubutuka Utegeke Zayi buka Zayi buka Zayi buka Nenya Nenya ya Zavuga imirimo wa Iyo neza zayivuga Zavuga iyo neza Zayivuga iteka yawe Imirimo ikomeye mu buzima bwanjye Aho nzaba ndi hose Zavuga iyo neza Zavuga iyo neza Yangiriye Zavuga iyo neza Zavuga iyo neza Oya sinzaceceka Iriho Zayiririmba Zavuga iyo neza
ndashimwe turabasuhuje mwese abakurikiye ibiganiro byacu kuri Radio Kwizera. Turabashimiye cyane, turabakunda cyane, tubahaye ikaze muri iki kiganiro cy'ijambo ry'Imana. Nk'uko mubimenyereye, buri wa gatandatu hano muri Amerika saa saba z'ijoro tuba dutangiye ijambo ry'Imana kuri Radio Kwizera. Biba ari ku cyumweru mu gitondo saa moya muri Afurika yo hagati. Tugiye rero kwinjira mu mwanya w'ijambo ry'Imana, ariko tubanje kubasuhuza mwese abari hirya no hino ku isi, kandi turabifuriza imigisha iva ku Mana. Tugiye n'ubundi kwinjira mu bihe byiza by'ijambo ry'Imana, tugiye gufatanya namwe kumva icyo Imana ivuga. Ijambo ry'Imana ni ibyo kurya by'ubugingo, kandi umuntu wese aba akeneye kurya. Nk'uko turya ibyo kurya bisanzwe, tuba dukeneye no kurya ibyo kurya by'umwuka. Tuvuga rero ku nkuru y'Abisirayeli, tukunda kuvuga ku buzima bw'Abisirayeli, ukuntu babayeho, kuko biradufasha cyane nk'abakristo. Buriya bwoko bw'Imana bufite byinshi butwigisha, hari byinshi twabigiraho, kuko buriya ni ubwoko bwatoranijwe natwe, kandi abakurikiye Yesu, abemeye Yesu nk'umwami n'umukiza, natwe turi ubwoko bwatoranijwe, turi abana b'Imana, bityo dufite isano ikomeye cyane ku Bisirayeli, ku buryo hari byinshi tuba tubigiraho. Aho bitwaye neza tukabyigana, aho byabananiye nabo ni abantu, icyo gihe tugakora ku buryo tutava mu mutego baguyemo. Ubwo rero tugiye gutangira dusenga, tugiye gusenga Imana, hanyuma dutangire gusoma no gusobanura ijambo ry'Imana, uko Imana igenda idufasha kubyumva namwe tubibagezeho. Nsaba umukozi w'Imana asenge mu izina rya Yesu. Kadusenge. Mwami wacu Yesu, uyu ni wa mwanya mwiza, umwanya tuza kuri Radio Kwizera kuvuga ku ijambo ryawe. Ni umwanya dukunda, ni umwanya twishimira, ni umwanya w'umugisha, ni umwanya w'igiciro cyinshi, ni umwanya twubaha cyane. Niyo mpamvu tuza duciye bugufi, kuko uyu ntabwo ari umwanya wo kuzamo uko twiboneye, uko twishakiye, oya. Umwanya wo kubahwa, kuko ijambo ryawe turaryubaha, ijambo ryawe rirakomeye. Nayo mpamvu mwami tuza duciye bugufi, ndetse twiyoroheje cyane, tunasaba imbabazi z'ibyaha byacu, twinginga mwami kugira ngo aho tubona utishimiye amaraso yawe Yesu atweze, adutunganye, utwereze uyu murimo kugira ngo tujye tuwukora Mana, utwishimira kugira ngo tuwuronkeremo umugisha, kandi n'uyu murimo ubashe kugira umusaruro. Urakoze rero kutubabariye. Turagutumiye muri iki cyicaro ngo uzubane natwe, abari gusobanura ijambo ryawe mwami, kubera ko ijambo ryawe rirakomeye, ijambo ryawe rirera. Twebwe turi abantu, turi ibikoresho byawe, unyuzamwo ijambo ryawe, turinginze ngo abari wo uvuga twebwe tukubere ibikoresho, utunyuzemo ijambo ryawe, uturinde kugabanya, uturinde kongera ngo tuvuge ibyo ushima kandi ushaka, kugira ngo ubwoko bwawe bufashwe, natwe dufashwe, kuko natwe biratureba. Ijambo ryawe turarikeneye twese. Ijambo ryawe ni ibyo kurya by'ubugingo, ijambo ryawe niko kuri, ijambo ryawe ni ryo ritumurikira. Barahirwa abaryumva kandi bakaryumvira, abo ngabo bafite amahirwe akomeye, kuko ijambo ryawe ni itabaza. Nuko rero ndinginze kugira ngo iry'uyu munsi rigira aho ridukura n'aho ridushyitsa, ryongere kutwigisha no kutwungura ubwenge mu gihe gisa nk'iki mwami. Dukomeze kuba mu ruhande rwawe no kugukurikira no gukuba inyuma mwami, kuko muri wowe niho hari amahoro, muri wowe niho hari imigisha, muri wowe niho hari ibyiza Yesu. Bagira amahirwe bahishurira iryo banga ryo kuko kuba muri wowe ariho hari ibyiza gusa. Urakoze rero mwami kuri iryo banga natwe wari tumeneye, tukaba tuzi ko muri wowe harimo ubutunzi bwinshi cyane, muri wowe harimo byose Yesu. Tugufite ntitwifuza undi murengezi,
urakoze rero ngwino ubane natwe mu ijambo ryawe ngwino abari uvuga tuguhaye umwanya wa mbere reka icyubahiro cyose kibi cyawe twebwe duce bugufi nk'abana bawe ntabari twe ahubwo izina rya ryo rishyirwa hejuru byose tubisabye mu izina rya Yesu amen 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 uyu munsi ndabona ari umunsi udasanzwe tugiye gusoma igice cya nyuma cy'igitabo cy'abalewi igice cya 27 abadukurikiye abo twatangiranye namwe mushime imana ko rwose ari intambwe duteranye twese hamwe kuba turangije igitabo cy'abalewi uyu munsi turakirangije tugiye gusoma igice cya nyuma umutwe w'amagambo uravuga ngo amategeko y'imihigo n'ayo gucungura ibyahonzwe tugiye gusoma tudatinze hanyuma dutangire kumva ubusobanuro nk'uko babivuze nyine ni igice cya 27 cyo mu Balewi ari nacyo cya nyuma gifite umutwe umwe reka tuhasome mu izina rya Yesu amategeko y'imihigo n'ayo gucungura ibyahonzwe Uwiteka abwira Mose ati bwira Abayisraheli uti umuntu nahigura umuhigo niba ari uwo guhunga abantu bazaba b'Uwiteka bacunguzwe igiciro uzacira umugabo uhereye ku myaka 20 avutse akageza ku myaka 60 ujye umucira shekeli z'ifeza 50 zigezwe kuyahera umukobwa cyangwa umugore ujye umucira shekeli 30 umuhungu uhereye ku myaka 5 ukageza ku myaka 20 ujye umucira shekeli 20 umukobwa ujye umucira 10 umuhungu uhereye ku kwezi kumwe ukageza ku myaka 5 ujye umucira shekeli z'ifeza 5 umukobwa ujye umucira shekeli z'ifeza 3 umugabo usagize imyaka 60 ujye umucira shekeli 15 umugore ujye umucira shekeli 10 ariko niba uwahize ari umukene ntabashe kubona izo waciriye ajye ashyirwa umutambyi uwo mutambyi amucirire igiciro acire igiciro gihwanye n'ibyo uwahize ashobora gutanga niba ari itungo yahize ryo mu moko batambira Uwiteka iryo muri ayo moko ryose umuntu ahaye Uwiteka rizaba iryera ntakarihindure ntakarigurane iryiza mu cyimbo kiribi cyangwa iribi mu cyimbo cy'iryiza yagurana itungo irindi iryo yahize n'ingurane yaryo yombi azaba ayera kandi niba yahize itungo rizira cyangwa inyamaswa izira icyo badatambira Uwiteka agishyira umutambyi uwo mutambyi agicire igiciro gihwanye n'ubwiza cyangwa n'ububi bwacyo igiciro umutambyi agiciriye aba ari cyo kiba igiciro cyacyo ariko uwagihize nashaka kucyicungurira agereke ku giciro uciriye igice agereke ku giciro uciriye igice cyacyo cya 5 kandi umuntu niyereza Uwiteka inzu ye umutambyi ayicira igiciro gihwanye n'ubwiza cyangwa n'ububi bwayo igiciro umutambyi ayiciriye aba ari cyo gihama kandi uwayejeje nashaka kuyicungurira agereke ku giciro waciriye igice cyayo cya 5 ibone kuba iye kandi umuntu niyereza Uwiteka igice cy'umurima wo muri gakondo ye igiciro uzacira kizatangwe n'ubwinshi bw'imbuto zibibwamo urugero rwa homeru rw'imbuto za sayiri rucirwe shekeli z'ifeza 50
niyereza Uwiteka umurima we ahereye ku mwaka wa yubire icyo giciro uciriye gihamye ariko namwereza umurima we hanyuma y'uwo mwaka wa yubire umutambyi ahabwe ibiguzi n'umubare w'imyaka isigaye hagataha undi mwaka wa yubire nuko ucire igiciro kigabanutse kandi uwereje Uwiteka umurima nashaka kuwicungurira agereke ku giciro waciriwe igice cyacyo cya gatanu ubone kuba uwe bwite ariko nashaka kuwicungurira nadashaka kuwicungurira uwo murima cyangwa naba awucungurishije undi ntiwacungurwa ukundi ahubwo uwo murima nukomorwa n'umwaka wa yubire uzaba uwera Uwiteka nk'uwahonzwe uzabe gakondo y'umutambyi kandi umuntu niyereza Uwiteka umurima yaguze atari uwo muri gakondo ye umutambyi amucirire igiciro gitangwa n'umubare w'imyaka isigaye hagataha uwa yubire atangiye kuri uwo munsi igiciro waciriwe nk'icyerejwe Uwiteka kandi mu mwaka wa yubire uzasubiranwe n'uwo yawuguzeho nyiri gakondo y'uwo murima kandi igiciro cyose uzajya ucira kijye kiba shekeli zigezwe kuyahera gera 20 zibe shekeli imwe keretse uburiza bw'amatungo busanzwe ari ubw'Uwiteka kuko ari uburiza ntihakagire umuntu ubweza naho bwaba ubw'inka cyangwa ubw'intama nubwo Uwiteka nibuba ubw'itungo rizira abucunguze igiciro uzacira akigeretseho igice cyacyo cya gatanu niridacungurwa rigurwe igiciro uciriye ariko itura umuntu atura Uwiteka burundu mu byo afite byose naho ari umuntu cyangwa itungo cyangwa umurima wo muri gakondo ye ntihakagire ituro bene iryo rigurwa cyangwa icungurwa ituro ry'impezi nk'iryo ni iryera cyane ry'Uwiteka ntihakagire umuntu utuye burundu ntihakagire umuntu utuwe burundu ucungurwa ahubwo akwiye gupfa mu bimeze mu butaka byose naho yaba imyaka cyangwa imbuto z'ibiti kimwe mu icumi nicyo Uwiteka ni icyera cy'Uwiteka umuntu nashaka kwicungurira icyo muri kimwe mu icumi akwiriye gutanga akigerekaho igice cyacyo cya gatanu kimwe mu icumi cyo mu masho yose cyangwa imikumbi yose muzinyura munsi y'inkoni bazibarisha zose imwe mu icumi ijye iba iyera y'Uwiteka umuntu ntakayitegereze ko ari nziza cyangwa ko ari mbi ntakayigurane indi nayigurana iyo ni ingurane yayo zombi zizaba izera kandi ntizigacungurwe ayo niyo mategeko Uwiteka yategekeye Mose ku musozi wa Sinayi ngo ayabwire abayisiraheli amen amen urakoze cyane gusoma tumwe neza cyane amagambo y'uyu munsi ni amagambo ajyanye cyane cyane n'imihigo hanyuma hakazamo n'icyacumi aya magambo ni amagambo akomeye ariko mu gihe cy'iki gihe turimo nyine abantu benshi basa nk'abatabyumva cyane ariko ni ibintu bifite ubusobanuro bukomeye cyane cyane kuko ijambo ry'Imana ntabwo rihinduka yego ahubwo yenda haba update haba uburyo Imana igenda iryumvikanisha hari ibyo Yesu yavuguruye hari uburyo bwo kubyumva ubu yego ariko ntabwo ijambo rihinduka urebye ku murongo wa mbere kugeza hariya kuwa karindwi
haravuga nyine harimo imibare nyine isobanura uko bigomba gukorwa ku muntu w'iki gihe ku Kristo w'iki gihe ariko kubyumva ntago biba byoroshye kuko harimo ibipimo ariko mu ncamake aya magambo nayavuga mu magambo abiri ameze gutya icyambere ni ukumenya ko umuhigo ari ikintu gikomeye mu maso y'Imana yego ikindi ni ukumenya ko icya cumi nubwo abantu bamwe bagitanga abandi ntibagitange ariko kiravuga mu ijambo ry'Imana kiranditse nabyo turakivugaho mu kanya ubundi gutanga umuhigo ntago ari itegeko ubundi ariko iyo umaze kubivuga n'akanwa kawe ukavuga ko ugiye gutanga umuhigo icyo gihe biba bihindutse itegeko kuko wabivuze ndetse iyo utabikoze bihinduka icyaha rwose n'ibihano ahubwo bikaba byaza ni ukuvuga ngo umuhigo ni ikintu cyiza ku muntu wese umuntu ukijijwe kugira umuhigo ni ibintu byemewe ariko biba itegeko iyo wowe ubivuze n'akanwa kawe ukabitangaza icyo gihe ugomba kubyubahiriza ariko mu gihe utabivuze ntago biba itegeko nta n'igihano cyazamo ariko iyo wabivuze harimo inyungu kuko akenshi uvuga umuhigo iyo ubona hari ikintu cy'ikibazo gikomeye kikuri imbere utafitiye ubushobozi ukaba ukeneye imana yonyine muri icyo kintu kugira ngo haboneke igisubizo icyo gihe rero ubibonye gutyo ukabona ko imana yonyine ariyo ishobora gukemura icyo kibazo ukabona ko imana yonyine ariyo ikenewe icyo gihe ukiyemeza gutangaza umuhigo icyo gihe ugomba kubyubahiriza ntabwo imana ibigutegetse ariko ahubwo uhitamo kubivuga bibaye itegeko ugomba kubyubahiriza ahangaha abisirayeli bategekagwa gutanga umuhigo ariko wenda hari ibyo navuga tuvuge nk'ibijyanye n'abana b'imfura imana yavuze imbere y'igihe yuko bakiri no mu Egiputa ahubwo ko imfura zose cyangwa se abana b'imfura ari ab'Uwiteka ku buryo byaba icyo gihe imana yicunguriye imfura zayo nyuma yaho nta nubwo ubundi ntabwo abantu bategetswe gutanga umuhigo w'abantu birabujijwe aha niho ikibazo uriya mugabo yahuye nacyo yefuta yavugaga ati ngiye kurwana ariko ikizasohoka numpa gutsinda urugamba ikizasohoka yaba umwana yaba ikizasohoka mbere noneho agiye kubona abona haje umukobwa we mu by'ukuri nta yenda hari ubusobanuro bwafatiye umwanya kandi yenda bitari ngombwa cyane kubivuga hano ariko ntabwo ubundi gutamba umuntu cyangwa se gutanga umuhigo w'umuntu ntabwo byari byemewe ahubwo ngo niyo wenda wabikoraga byari ngombwa ko uwo muntu acungurwa n'itungo buryo iyo amucunguza itungo byari kwemera niba atari yarasomye ntabwo mbizi ariko hari abavuga ko burya yagombaga kumucunguza itungo kandi bikemera hari ubusobanuro ntitujye mu busobanuro kuko hari za arigima nyinshi zivugwa ahangaha ariko gutanga umuhigo w'umuntu ntago biriya ibyemera ndetse ahubwo ubona ko na Aburahamu agiye gutanga Isaka ntabwo Imana yabyemeye yavuze ati mbonye kwizera kwawe mbonye ko rwose unkunda koko ariko uhita imuha intama yo gutamba igitambo cyahise kibonwa igitambo kirabonwa ok rero ku bijyanye n'umuhigo ngira ngo uyu munsi mu gihugu cyacu hano muri amerika ntegereza ko n'ahandi yenda ariko hamwe na hamwe yenda ariko bimeze uyu munsi twemerewe kujya gusenga twemerewe gusubira mu nsengero
perezida w'igihugu cyacu hano yatangaje ko ategetse ko insengero zifungurwa guhera uyu munsi abantu bakajya gusenga ubwo rero nk'abakristo tumaze igihe turi muri guma mu rugo twavuga ko mu by'ukuri abatanze umuhigo yenda umuhigo bati Imana tubone dusubiye mu nsengero tukajya gusenga ngira ngo uyu munsi muhiguye ntacyo byari bitwaye ntabwo nzi yenda ababikoze ariko niba bahari ubwo mwibuke umuhigo kuko iyo wavuze umuhigo ugomba kuwushyira mu bikorwa kuko uba wabivuze ariko muri rusange ngo turashima Imana nk'abakirisito turashima Imana nk'abasenga Imana turashima Imana ko uyu munsi insengero tubasha kuzinjiramo tukaba tunahakumbuye ubu ni ibyishimo nyamuneka abafite ukuntu abafite ingingo nzima muze kubyinira Uwiteka mu nsengero mubyine mushima Imana nubwo mutaramwegeranye ariko aho uhagaze ubyinire aho uhagaze ushima Imana ko Imana yaduhaye nanone gusubira mu nsengero tugasenga ko yongeye kwihesha icyubahiro byari ikibazo rwose byari ikibazo gusengera mu ngo zacu byari byo ntacyo bitwaye ariko byabaye byiza cyane ko dusubiye mu nsengero tugasenga Imana ubwo rero batanze imihigo bati Imana tubona dusubiye mu nsengero tukajya mu gusenga none dusengera mu nzu y'Imana ubwo muhigo uyu munsi cyangwa se niba yenda utayibashe uyu munsi ariko ufite ukuntu wabivuze ubwo utangire nyine hano ukabonye ko bagiye bavugana n'abatambyi abatambyi bakumvikana ku biciro by'ibyo bazanye ubwo wavugana na pastor ukamubwira uti ese ko natanze umuhigo none nkaba ntawe ufite ubwo pastor wakubwira ati ubwo utaba ufite kandi ukaba warawemereye Imana ugende ubushake nyine hanyuma uzahigure Imana wahigiye riga ntabwo wahigiye pastor wahigiye impamvu bivuze nuko hano abatambyi bari bafite ijambo mu kuvugana n'abantu mu bibyo bazanye donc abatambyi ega Imana ntuzayibona uko yakabaye Imana ikorera mu batambyi Imana ikorera mu bakozi bayo ubwo rero muvugane bon reka ntigutinda kuri iyi ngingo cyane indi ngingo twabonye hano ni ingingo ijyanye n'icya cumi hano hari umurongo wa 30 twajyaga tubiga kera tukafata no mu mutwe mvuga ngo mu bimeze mu butaka byose naho yaba imyaka cyangwa imbuto z'ibiti kimwe mu icumi ni icy'Uwiteka ni icyera cy'Uwiteka gasubiremo mu bimeze mu butaka byose naho yaba imyaka cyangwa imbuto z'ibiti kimwe mu icumi ni icy'Uwiteka ni icyera cy'Uwiteka ni Imana yabivuze ku musozi wa Sinayi hariya niho Mose yabivugiye yabibwiwe n'Uwiteka mu by'ukuri hari ikibazo muri iki gihe amatorero amwe n'amwe ntabwo yigisha ku bya cumi cyane abandi babyigishaho bakabaha n'imbaraga nyinshi ariko ni ijambo ry'Imana kuko Imana ishaka ko mu byo twungutse mu byo twasaruye mu mafaranga twabonye mu nyungu twabonye mu butunzi mu migisha twabonye mu mpano wahawe ugahabwa nk'ibihumbi bitanu ubwo ngubwo hari mwayawe hakabamo n'ay'Imana ni ukuvuga ngo ikibazo gikomeye kiboneka aha ngaha ni uko Imana ibona ko turya ibyacu tukarya n'ibyayo ni ukuvuga ngo niba wahembwe ibihumbi icumi ubwo ngubwo ni ukuvuga ko igihumbi kimwe ntabwo ari icyawe ni icy'Uwiteka noneho ibihumbi icyenda ni byo byawe twe rero turafata gutya tukarya byose tukarya ibihumbi icyenda tukarya n'igihumbi cy'Imana tukarya ibyacu icyenda tukarya n'igihumbi cy'Imana ibintu ubundi mu buryo bwanditse hano ni ukuvuga ko kimwe mu icumi cyari icy'Uwiteka kandi ubu cyagombye kuba icy'Uwiteka kimwe mu icumi ni icy'Uwiteka twese duhindura ijambo ry'Imana uko twiboneye none ndagira ngo nsobanure kuri aya magambo y'icya cumi bijya biteza impaka nyinshi mu matorero yacu
bamwe batanga icyacumi abandi batanga ntibagitanga ariko mu by'ukuri abakijijwe by'ukuri kandi batinya Imana batanga icyacumi ariko ahangaha kuri umusozi wa Sinayi iyo dusubije amaso inyuma dusanga ari hahandi kuri wa musozi watangiyeho amategeko iyo umuze Sinayi hakazamo na Mose uhita wumva amategeko iyo umuze icyacumi hano ukuntu Imana yakivuze hano uhita wumva itegeko noneho iyo uje rero ukaza hino y'umusaraba wa Yesu Yesu amaze gupfa amaze gupfira abantu amaze no guhi ntabwo yahinduye ijambo ry'Imana ahubwo amaze kwerekana isura nshya y'ibintu Yesu yatweretse uburyo bushya bwo kubona ibintu ubu ngubu ntabwo turi mu gihe cy'amategeko ahubwo turi mu gihe cy'ubuntu ngo mwakirijwe n'ubuntu kubwo kwizera ni ukuvuga ngo turi mu gihe kitariki cya cumi ahubwo turi mu gihe twagombye gutanga dushingiye ku buntu bw'imana ahubwo tugatanga ibirenze kimwe cy'icumi ni ukuvuga ngo umukristo reka mbisobanure gutya byumvikane umukristo ntabwo ategetswe gutanga kimwe cy'icumi ahubwo ategetswe gutanga ashingiye ku buntu ahubwo agatanga ibirenze kimwe cy'icumi bitewe n'ukuntu ari gukorana n'umwuka w'imana akuntu ari gukorana n'umwuka wera niyo mpamvu ujya kubona ukabona umuntu akavuga ati nari mfite inzu eshanu ariko imwe nyihaye uwiteka burya ntabwo atanze kimwe cy'icumi cy'amazu ye kuko ntageze ku icumi ahubwo kubw'ubuntu yagiriwe kubw'amaraso ya Yesu yamenetse kubw'agakiza k'imana uwo muntu yahawe akumva akunze imana cyane akumva akunze Yesu cyane bikarenga amategeko bikinjira mu buntu atanze inzu imwe mu nzu eshanu gusa yari afite birenze kimwe rero cy'icumi birenze itegeko ahubwo byinjiye mu buntu hari n'uwayitanga afite ebyiri gusa hari n'uwatanga imodoka ariyo yari afite aba ati kubwo kubaka umurimo w'imana kubwo kubaka urusengero ukenewe ahantu iyi modoka ndayitanze hanyuma ikera kabaye imana izambindi naho itaye ariko kubwo kubaka umurimo w'imana iyi modoka ndayitanze ubwo ni ukuvuga ko umukristo ntategetswe gutanga kimwe cy'icumi ahubwo muri we yiyumvamo gutanga ibirenze kimwe cy'icumi kubw'ubuntu yagiriwe kuko agakiza twabonye nubwo tuvuga ko twakabonye ku buntu ariko kavuye mu maraso twabonye agakiza ku buntu ariko kavuye mu maraso twabonye agakiza ku buntu ariko hapfuye umuntu ni ukuvuga ngo twakijijwe hapfuye umuntu twakijijwe hari umuntu upfuye rero kubera iyo mpamvu turi mu gihe twumva muri twebwe harimo ishyaka ryo gutanga ibirenze kimwe cy'icumi kubera umuntu twagiriwe hari imyumvire mishya yinjiye mu bakijijwe hari imyumvire mishya iri mu bantu b'imana bakijijwe hari imyumvire mishya yo kumva kimwe cy'icumi cy'itegeko tukakizana mu gihe cy'ubuntu tugasanga ahubwo ari gikeya kuko imana Yesu yakoze ibirenze cyane kimwe cy'icumi Yesu yakoze igikorwa gituma twumva twamuha n'ibyo dutunze byose turamutse tubishoboye tubishobojwe kuko imana kubera urukundo rwinshi cyane imana yakunze abari mu isi yemeye gutanga umwana wayo w'ikinege niwe yari afite wenyine Yesu Kristo umwana w'ikinege imana iremerera mutanga ku bwacu yamutanze ariwe yari afite nta nicyo yasigaranye bivuga ngo Kristo nyawe hari n'igihe yatanga ibyo afite byose abati ni imana yari impaye nanjye ndabitanze izongera impe n'ibindi ariko kugira ngo umurimo w'imana wubakwe ugatanga n'amafaranga yose waba ufite kuri konte hanyuma akazaba hajya ahandi atari ngombwa icya cumi kubera ko Yesu twahawe arenze ibyo byose amen amen nina hari igitabo ndi kwandika nakomaze kucyandika cyarasohotse ubu kiri kuri amazone cyitwa amateka y'u Rwanda mu iyobokamana kirimo navuze ngo umumisiyoneri witwa Harold yari mu Bwongereza niho iwabo
Harold Gilbo ya yumvise muri we agize ishaka byo gukora umurimo w'Imana agurisha ibyo atunze byose byose amaze kubigurisha agura umuryango we ati urabona ndabigurisha ngiye muri Afurika ngiye kuba missionnaire ntagize umurimo w'Imana ubwo yatangije umurimo w'Imana muri Uganda no mu Rwanda ubwo wahageze gutyo haza n'ubyutse muri icyo gihe nonesha kuba ko yagurishije ibyo atunze byose kugira ngo abashe kubona itike abashe kubona n'ibizatunga umuryango we mu gihe azaba ari muri Afurika agenda mu misozi iyo ngiyo hose ashakisha abantu babwiriza ubutumwa bwiza adafite n'aho aryama ashobora no kuba yapfa yakwicwa n'inyamaswa kuko icyo gihe hariho hakiriho amashyamba n'imibu ashobora kumutera malariya agurisha ibyo atunze byose kugira ngo abashe kubona itike y'indege y'umuryango we bose bagende noneho bagera muri Afurika batangire bagende mu misozi hose babwiriza ubutumwa bwiza abantu bakizwe bakire Yesu mu bugingo bwabo babona agakiza k'Imana abantu babwirizwa ubutumwa bwiza urumva ko yatanze ibirenze kimwe cy'icumi yego abakristo dutegetswe ntabwo dutegetswe gutanga kimwe cy'icumi ahubwo dutegetswe gutanga ibirenze kimwe cy'icumi kuko iyo umaze kumenya agaciro k'amaraso ya Yesu ukamenya ukuntu byamuvunnye ukamenya ukuntu yababajwe hariya hantu ukamenya ukuntu yasuzuguwe ukamenya ukuntu yamaze amasaha angahe amanutse hariya ku giti ari kuvirana n'amaraso abantu bamushungereye ukabona ukuntu byari bimeze ukareba ukuntu na data wa twese yamuteye umugongo Yesu akemera agakomeza kugeza umwuka umushizemo ari wowe washaka nanjye watanga ibirenze kimwe cy'icumi watanga nawe ubwawe wakwitanga bishobotse ukirinda umurimo w'Imana ugakoresha ubutunzi bwawe uhesha Imana icyubahiro utitaye ku kimwe cy'icumi utagisuzuguye ariko utanga ibirenze ahubwo icyo ngicyo kugira ngo unezeze umwami wawe wakwitangiye akamena amaraso ye kubw'ibyaha byawe niyo mpamvu rero ijambo naritinzeho cyane ivuga icya cumi bene data turi mu gihe dukwiye kumenya amaraso ya Yesu agaciro kayo tukitanga birenze n'itegeko ntabwo turi mu gihe cy'itegeko ntabwo turi mu gihe cy'ubuntu turi mu gihe twatanga ibirenze iby'itegeko kuko twamenye ibanga Imana yakoresheje muri Yesu Kristo ubu ngubu turi muri pozisiyo nziza yo gukorera Imana kurusha n'abariya bantu natangiye mbabwira ko Abisirayeli tubigiraho byinshi bakoze kandi babikoze neza mu by'ukuri icyacumi baranagitangaga baragitanze rwose ariko bagitanga nk'itegeko ariko twebwe turi mu gihe tusobanukiwe neza uko ibintu byagiye bikurikirana turi mu gihe tuzi sinayo icyo isobanuye turi mu gihe tuzi amategeko icyo asobanuye turi no mu gihe tuzi amaraso ya Yesu icyo asobanuye agaciro kayo iyo hajemo amaraso birenga itegeko iyo hajemo amaraso birenga itegeko iyo hajemo Yesu birenga icyacumi iyo hajemo kwitanga no kunezeza Imana birenga icyacumi iyo hajemo kunezeza umwami wacu wadupfiriye ariwe Yesu birenga icyacumi iyo hajemo ubuntu birenga icyacumi iyo hajemo agakiza k'Imana twabonye gusa kubwo kwemera Yesu birenga itegeko niyo mpamvu umukristo akwiye gushaka uburyo anezeza Imana birenze itegeko umukristo ashobora gushaka uburyo anezeza Imana birenze icyacumi turi mu gihe cyiza cyo gusobanukirwa ibyo Imana yakoze ibikoreye muri Yesu Kristo bityo dukwiye kugira imyumvire navuga irenze iy'Abisirayeli kuko bari batarahishurirwa ibi twebwe tuzi kuko Yesu yari ataraza ngo amanikwe ku giti hariya bambwe twebwe turi abahamya ko Yesu yadupfiriye bo ntabwo bari abahamya yuko Yesu yabapfiriye bari bakiri mu itegeko bene data mureke iki gihe cy'ubuntu turimo tugikoreshe neza tugikoreshe tugaragariza umwami wacu Yesu ko tumukunda cyane ko twakwitaga kuruta n'iby'itegeko rivuga icyacumi ntabwo nkivanaho sinkivuguruza ndacyemera rwose ariko turi mu gihe cy'ubuntu tubasha gukora ibirenze kimwe cya cumi ndumva rero ijambo ry'Imana ry'uyu munsi ni ijambo riduhishuriye ubuntu bw'Imana ubuntu twagiriwe ni ijambo ritwereka neza ko turi mu mwanya mwiza
wo gukora neza ndetse kurusha uko abisirayeli babigenje twagiye tuvuga ko tujya dukopera ibyo bakoze kugira ngo tubyigane ariko ahangaha ndagira ngo twe kubigana ahubwo dukore ibirenze ibyo bakoze kuko turi mu gihe dusobanukirwa neza amaraso ya Yesu agaciro kayo bityo bikaba bidushyira muri pozisiyo yo gukora ibirenze ibyo bakoze amen amen ubwo rero navuga ko mu by'ukuri dushoje igitabo cy'abalewi tubyirwa ibyo gutanga umuhigo twabonye ko umuhigo ari ikintu cyiza ariko kutagitegetswe ariko yo umutima wawe umutimanama wawe ukikubwiye wahiga umuhigo ariko ukamenya ko mu gihe cyose umaze kubivuga usohoza cyangwa se utanga uwo muhigo kuko iyo umaze kubivuga bihinduka itegeko iyo utabikoze bihindukira icyaha ubwo rero ni ukuvuga ngo uyu ubanza utekereze n'uwumva muri wowe hari nk'ijwi ry'uko watanga umuhigo uwuhige ariko uzawuhigure kandi umuhigo umuhigo ni mu buryo butandukanye ushobora guhiga ko uzajya gusura umuntu ukumva urabigambiye mu mutima wawe ukanabivuga ukanabimubwira wenda uwo ni umuhigo mu by'ukuri iyo utabikoze wa muhigo ntabwo uwuhiguye ari nayo mpamvu kwihutira kuvuga bisaba kubanza gutekereza noneho ukavuga nibyo uzashobora kubera ko hari igihe abantu dukunda kuvuga ariko ugasanga gushyira mu bikorwa biratunanije ubwo rero tujye tubanza dutekereze dusenge hanyuma duhishurirwe umutima nyine icyo ukwemeje ukivuge nyine uzanagikore icyo nyine binezeza imana reka dusome ku murongo makumyabiri na gatandatu basome twumve icyo bavuga ku bana b'imfura keretse uburiza bw'amatungo busanzwe ari ubw'uwiteka kuko ari uburiza ntihakagire umuntu ubweza naho bwaba ubw'inka cyangwa ubw'intama n'ubw'uwiteka uburiza n'ubw'uwiteka cyangwa se imfura yose n'iy'uwiteka usomye mu kuva cumi na gatatu kuva igitabo cyo kuva cumi na gatatu umurongo wa kabiri gusa kugira ngo twibukiranye ibi by'abana b'imfura ikibana yabivuzeho icyo gihe kuko hano impamvu ubona babyitondeye ni uko imana yari yabivuze kera mu kuva aho ngaho hasome twumve kuva cumi na gatatu murongo wa kabiri mweze uburiza bwose bwo mu bayisiraheli bubu bwanjye imfura z'abantu n'uburiza bw'amatungo ni ibyanjye urumva ko ni iby'uwiteka iryo tegeko ryagiyeho icyo gihe ni ukuvuga ko nyuma ibyakurikiyeho bagomba kugenda bibuka yuko deje imana yamaze kubigira ibyayo nta kuvuga ngo ntacyo ubikoraho kindi byamaze kwegurirwa uwiteka kuko uwiteka niko yabitegetse icyo gihe nk'uko tubibonye mu kuva ahandi makumyabiri n'umwe kugeza itatu na kabiri baravuga ibijyanye n'icya cumi niho bari kuvuga icya cumi hano mu gitabo cy'abalewi ariko hari n'ibindi bya cumi byagiye bivugwa mu isezerano rya kera ku buryo mu mwaka wasanga bitwaye makumyabiri na gatatu ku ijana by'ibyo abantu bari batunze icya cumi cya kabiri urebye wagisoma gutegeka kwa kabiri wahasoma cumi na kane umurongo wa makumyabiri na kabiri gutegeka kwa kabiri cumi na kane makumyabiri na kabiri ntuzabure gutanga kimwe mu icumi cy'imyaka yose iva ku mbuto wabibye iyo imirima yawe izera uko umwaka utashye urumva ibi ni itegeko nawe ryatanzwe aho noneho usomye mu cya cumi cya gatatu nanone ushobora kukibona cyakorwaga buri myaka itatu nanone aho ngaho umaze gusoma icyo gice cumi na kane
noneho usome 28 kugeza 29. Uko imyaka itatu ishize uzajya ukuraho kimwe mu icumi cy'imyaka yose wejeje muri uwo mwaka, ubibike iwanyu, maze umurewi kuko adafite umugabane cyangwa gakondo muri mwe, n'umusuhuke w'umunyamahanga n'imfubyi n'umupfakazi bari iwanyu bazaze barye bahage, kugira ngo Uwiteka Imana yawe uguhere umugisha imirimo ukora yose. Amen, amen. Urumva ko icya cumi kiragenda n'imigisha. Yes. Icya cumi mu by'ukuri yuzi ibanga ugatanga icya cumi, ni ukuvuga ngo yuzi ibanga utanga icya cumi kuko hari imigisha, hari imigisha ifunguka kubera icya cumi. Yego. Ariko nk'uko twabivuze mu kanya, iyo urengejeho noneho hafunguka myinshi kurushaho. Noneho usomye muri iki gitabo cyo Gutegeka kwa kabiri ibice 26 umurongo wa 12, 26 umurongo wa 12 naho tujya kubona. Numara kurobanura kimwe mu icumi cy'ibyo wejeje byose mu mwaka wa gatatu, ari wo mwaka wo kurobanura kimwe mu icumi cya byose, uzajya ubiha umurewi n'umusuhuke w'umunyamahanga n'imfubyi n'umupfakazi, kugira ngo barire iwanyu bahage. Amen, amen. Hari abantu bajya bibaza batese none dutanze icya cumi pastor akakirya. Ahangaha urabona ko Imana yavuze ati mujye mukibaha bakirye kandi bahage, bakirire iwanyu kandi bahage. Bene data, guha pastor icya cumi nta cyaha kirimo. Hano barabisobanuye mu by'ukuri. Formule rusange ni uko wagitanga mu rusengero kigakora imirimo nyine y'urusengero iteganijwe mu buryo bw'amategeko nyine y'itorero uko ameze, ariko niyo wagipfumbatisha pasitoro ndabona nta cyaha kirimo, ariko uzayoborwa n'umwuka. Mu by'ukuri kuyitanga mu rusengero nibwo buryo busobanutse cyane, ariko hano Imana iri kuvuga yuko mu by'ukuri aba batambyi n'ugitanga bakakirya bagahaga Imana nayo izanezerwa. Bavuze abatambyi n'abandi n'abasuhuke ngo ni nk'impunzi cyangwa se n'imfubyi n'abapfakazi. Urumva ko abapasitoro muri kese zimwe na zimwe bemerewe guhabwa icya cumi, si ukukiha ni ukugihabwa kandi kigatangwa nyine n'umutima ukunze. Ukavuga uti pasitoro wanjye cyangwa se pasitoro uriya ndumva mfatwa kumuha icya cumi rwose, nta kosa uba ukoze, akagusengera uzamubwira gusengere natabyibuka agusabira umugisha ubutahane. Ubundi se icyo ukeneye si umugisha, kimuha kirye agusabira umugisha nawe arya ahage, nk'uko ijambo ry'Imana bivuze, hanyuma nawe utahane umugisha, nta gihombo kirimo. Amen, amen. Ubwo tugiye gusenga Imana tubibutsa ko turi mu gihe cy'ubuntu, igihe cyo gutanga kimwe cy'icumi siko turimo uyu munsi, ahubwo turi mu gihe cyo gutanga ibirenze kimwe cy'icumi ko turi mu gihe cy'ubuntu. Bariya bari mu gihe cy'itegeko bari ku musozi wa Sinayi, bari guhabwa amategeko na Mose kuri uwo musozi, bagomba gutanga kimwe cy'icumi kandi koko barabikoze, kandi koko babikoze neza. Turabashimira ibyo bakoze, ariko mu gihe turimo mu mutima wawe ushobora gutanga ibirenze kimwe cy'icumi kubw'ubuntu wagiriwe, kubwa agakiza k'Imana wahawe, wibutsa amaraso ya Yesu yamenetse ku musaraba, ukamenya ukuntu, ukibuka ukuntu yababajwe, ukibuka ukuntu byamuruhije, ukavuga uti umwami wanjye Yesu, nkurikije ukuntu nasobanukiwe n'ukuntu byakuruhije kunshungura, ukuntu byakuvunnye, ndumva ngukunze cyane ku buryo ntabwo naguha kimwe cy'icumi, ahubwo ndaguha ibirenze kimwe cy'icumi kubw'urukundo ngukunze, kubw'ukuntu numva nkiyumvamo, kubw'agaciro mpa amaraso yawe, ntanze ibirenze kimwe cy'icumi. Ubwo nibwo busobanuro muri iki gihe cy'ubuntu. Yenda wibaza gutese ko ntatanga icya cumi, aho nkaba numva ahubwo najya ntanga ibirenze kimwe cy'icumi, igisubizo wakibonye muri iki gihe cy'ubuntu, ushatse warenza kimwe cy'icumi kubw'urukundo wumva ukunze Yesu. Turi mu gihe cyiza, mu gihe dusobanukiwe neza gutanga kwacu uko kwaba kungana,
ntabwo turi gutanga bishingiye ku itegeko turi gutanga bishingiye ku buntu kuko amaraso ya Yesu yamenetse twababwiye ko hari nabitanga bagatanga ubuzima bwabo bakajya gukorera Imana mu buryo buruhije bagurishije n'ibyabo byose baba batanze ibirenze kimwe cy'icumi ushobora gutanga ibirenze kimwe cy'icumi aho utuye niba muri mukubaka urusengero ukitanga utitangira itama utitaye kuri kimwe cy'icumi ahubwo uvuga uti ndenzeho kubw'umurimo w'Imana kubw'inyungu z'Imana ntanga ibirenze iby'itegeko rinsaba uyu munsi ni umunsi kwe kumenya ko Yesu yakoze ibituma twatanga ibirenze kimwe cy'icumi ariko mwene data ndagira ngo uyu munsi niba wumvaga nta kintu ukora mu murimo w'Imana uyu munsi wisubiremo ujye utanga ibirenze kimwe cy'icumi ujye utanga ku buryo unezeza Imana kurushaho ujye utanga bivuye ku mutima wumva ko utari gukorera itegeko ahanini ahubwo uri gukorera urukundo wumva ufitiye Yesu noneho witange utange kurushaho unezeze Imana we gutanga kugira ngo abantu babone ko utanze icy'icumi aho gutange wumva uti Mana ndashaka kugushimisha kuko warakoze cyane mu izina rya Yesu ndimo kumva mpatwa gutanga birenze ndimo kumva mfitiye Imana urukundo ndimo kumva nkunze Yesu ku buryo numva natanga byinshi bishoboka kandi Imana izaguha imigisha uko urushaho gutanga nako urushaho guhabwa imigisha uko urushaho kwirekura mu gutanga utangira Imana nako Imana irushaho kwirekura ikurekurira imigisha mwene data uko urushaho kugundira wima Imana nako Imana irushaho kugundira imigisha yawe ntirekure ubwo rero abazibanga uko urushaho gutanga mu Mana nako urushaho guhabwa mu Mana uko urushaho kwirekura mu gutanga unezeza Imana nako Imana irushaho kuguha imigisha ndetse ugahabwa byinshi biruta ibyo wagombaga kubona utanze gusa icyacumi ikindi navuga ni uko uko tugenda nyine uko iminsi igenda isimburana wa mugani ibintu bigenda bihindura isura uko babikoraga muri kiriya gihe bakurikije nyine amategeko bahawe n'ibyo kuko bagombaga kubyubahiriza ariko uko mwabivuze Yesu amaze kudupfira ku musaraba mu by'ukuri twabonye ishusho y'Imana twabonye urukundo rw'Imana ruhebuje byose kuba ingenzi tubona amaraso ya Yesu uburyo areze icyacumi mbese ku buryo abantu bumva bagirana ubusabane cyane n'Imana kurusha ibyo by'amategeko kurusha ibyo bategekwa gukunda Imana bitari itegeko gutangira Imana bitari itegeko kwitanga bitewe n'umutima ukunze hanyuma twabonye hariya mu by'ukuri uburyo batangaga icyacumi cy'imyaka babaga bahinze ariko nko muri gihe cya none wenda twavuga ngo n'abahinzi bariho nibyo koko kandi babyubahirije byaba ari umugisha ariko mu by'ukuri abantu bafite ibindi bintu byinshi bakora bagomba kandi nabo gutekereza ko bagomba gutangira Imana ariko reka mvuge wenda ku kintu kitanditse kandi mu by'ukuri twagombye gutekerezaho muri bwa busabane bwacu n'Imana muri kwa gukunda Imana kurushaho reka mvuge ku kintu cyitwa igihe igihe tugikoresha gute ese ubwo usezeranye n'Imana ukavuga uti Imana mfashe igihe iki n'iki minota iyi n'inzajya imbere yawe bibaye umuhigo ntabwo biri mu cyacumi ariko noneho ukavuga ko wemeye Imana ushobora kubikora utabihize kwiyumvamo ko ugiye guha Imana umwanya munini wo gusenga ariko ntubigire itegeko ry'umuhigo ntubigire wenda igihe cyose ariko hari igihe ubyiyumvisemo ukabikora neza ukavuga uti ndumva atari itegeko ndumva nshaka gufata iminsi yo gusenga ndumva nshaka gufata iminsi yo kuba imbere y'Imana nkavugana nayo iyo nyota ikaba muri wowe ubwo ni ubundi buryo bwiza bwo kwitanga Imana ikunda ni ubundi buryo bwiza bwo kwimbere y'Imana kandi mugasabana gutanga igihe cyawe reka mbabwire satani yanyaze abantu igihe akabajyana mu bindi akabajyana muri WhatsApp akabajyana ibyo tubivuga kenshi WhatsApp Facebook Twitter ibintu nk'ibi wasanga niho abantu niho bamariye igihe cyabo ariko mwene data nange mwe ko Imana ikeneye igihe Imana ikeneye umwanya wo kwihererana nawe ibyo bintu bitekerezaho nanjye mbitekerezeho tujye tugenera Imana igihe uko cyangana kose ariko ujye ugenera Imana igihe Imana ikubone mwihererane uvugane nayo usabane nayo aho hantu hatekereze kandi cyiza cyane hariho abantu
harahanzi ntago mbavuga ntago mvuga izina bagiraga umunsi wo gusenga kuko ni umuryango wa gikristo bagasenga umunsi umwe mu cyumweru amasaha nk'atatu noneho abantu bose bakora aho ngaho bakaza bagasenga muri ayo masaha nyine yagenwe ya buri cyumweru mu byo kurumva ayo ni amasengesho ajyanye n'akazi hari n'uwo yasengaga yewe navuga ati batandeba nabi ntabonetse muri ayo masengesho y'akazi kuko karampemba kandi basenga kuri uyu munsi kubasanga yo kuyasanga he reka njye gusenga muri ayo masaha nyine kuko ngomba kuyabonekamo n'amasaha yashyizweho n'akazi ngomba gusengamo ariko uzi imana by'ukuri wasenga amasengesho ukavuga uti ntabwo nzasenga mu buryo bw'itegeko gusa kubera ko ku kazi ntasenze banyirukana ahubwo ngeka nshaka n'ikindi gihe kindi cyanjye cy'umwihariko ngihe imana ngiye nsenga amasengesho yo ku kazi kuko ategetswe ariko ngiye n'amasengesho yanjye y'umwihariko njye imbere y'imana nsenge iyo nda ku kazi ntanabimenye ko unayafata ubwo dukora ibintu binezeza imana bidashingiye ku itegeko ahubwo bishingiye ku rukundo uba ukunze imana n'ubusabane ushaka kugirana n'imana ni naha gutanga biva iyo utanze icya cumi biba bibaye itegeko nko kuvuga ngo imana yategetse ngo ntange icya cumi reka nyiye ariko iyo haje nk'ubuntu bavuga uti yategetse icya cumi koko reka nyihe byinshi kuko namaze kumenya ukuntu nkunda namaze kumenya agaciro k'amaraso ya yesu namaze kumenya ukuntu yesu yanyitangiye kuba yaremeye gutanga ubuzima bwe bakamumenagura ku musaraba hariya bakamugirira nabi kubera yewe reka njye gushingira ku cya cumi gusa ahubwo mugaragarize ko nishimira cyane umurimo yakoze ku musaraba none reka ntange byinshi reka ntange ibirenze icy'icumi kuko nawe ntabwo yatanze icy'icumi y'itegeko ahubwo yatanze ubuzima bwe bwose yatanze ubugingo bwe yemeye ko bamwica urumva ntakihisigarije ubwo bene data guhera uyu munsi muri wowe hazemo ikintu ndagira ngo urememo gutangira imana guha imana utitangiriye imana yo izaguha imigisha ititangiriye ngo gutanga bihesha imigisha kuruta guhabwa reka dusenge mwami imana yacu turagushimye ku bw'ijambo ryiza utubwiye iri jambo rirakomeye kuko ni ijambo ritweretse urukundo rwawe rwinshi waratwitangiye yesu mena amaraso yawe ku bwacu ayo maraso ni ntagereranywa amaraso yawe twagereranywa n'icyo amaraso yawe arenze ibyacumi amaraso yawe arenze amaturo amaraso yawe arenze imihigo yesu wakoze byose bishoboka waritanze utanga byose birenze ari nayo mpamvu mu gihe nk'iki mwami natwe abakwemeye natwe abakirisito twagombye kuzirikana urukundo rwawe tugatanga birenze n'icyacumi kuko amaraso yawe arakomeye ubwo rero urakoze kutuburiye urakoze mwami ko utwigishije urakoze mana ko tutaho udukuye n'aho udushyitse udushyikije urakoze ko imitima yacu yikanguye kandi uyikanguriye kukumva no kukubaha abantu batekereze ku ijambo ryawe bamenye kujya bihererana nawe bamenye kubana nawe no kwitanga no gufungura imitima yabo bakayiguha erega n'iryo turo rihenze imitima yacu twayiguhaye mani ibindi byose wabidushoboza imitima yacu twabikinguye ukinjiramo n'ibindi byose wadushoboza kubikora kandi bikagenda neza ngaho rero mwami tuguhaye imitima yacu reka rikubere ituro wishimira ubundi winjire muri twe mwami udushoboze no gukora ibindi byose nk'uko bisabwa urakoze rero kubw'ijambo ryawe ryiza urakoze kubanye natwe muri uyu mwanya urakoze kuvuze kandi usobanuye ijambo ryawe rerekeje umwuka wera akomeza risobanurira abaryumva n'ukuri kugira ngo bagire ingamba nshya bafata urakoze mwami wacu urakoze mutanga bugingo komeza gushyigikira umurimo wawe komeza gushyigikira abakozi bawe komeza gushyigikira abagusenga komeza kubahishurira ubushake bwawe mwami kandi icyubahiro cyose gikomeze kuba icyawe byose tubisabye mu izina rya yesu amen amen imana ibahigisha mwene data imana ibagire neza imana ibahe ibyo mwifuza byose kandi rwose tubifurije ibyiza byose biva ku mana mugubwe neza aho muri hose turabibutsa yuko ibyigisho dutanga ahangaha kimwe n'ibindi dutanga mu bundi buryo bw'ijambo ry'imana nyine ubwo ushobora kubisanga muri yutube kuri yutube ukandika channel yacu kwizera yesu tivi kwizera yesu tivi icyo gihe ushobora no kubona n'uburyo wadukontakita ushatse kutuvugisha harimo imeri yacu na telefone zacu
ubwo rero ibiganiro bindi mushobora gukomeza kubyumva n'ubundi radio Kwizera ntabwo ifunga dukora amasaha yose ntimuvaneho urushinge mukomeze mukurikira ibiganiro byacu ntabwo dufunga ariko nubona akanya ujye no kuri YouTube wandikemo Kwizera Yesu TV kujya gukurikirana n'ibiganiro bindi dushyiramo ijambo ry'Imana dushyiraho mu buryo butandukanye tuba turi buze hirya no hino Nayivuga neza yawe mwami aho nzaba ndi hose Mahanga no mubatakuti Iyo neza zayivuga Zavuga kugira neza kwawe yo Aho zapa ndi hose Umba anga no batakuri iyo neza zayiririmba zavuga iyo neza zavuga iyo neza zavuga iyo neza iriho ziza ceceka kandi ziza kuza Mama Zioneta Yangiye Zavu Gione Kuba komeye bose Zayirimba Zioneta Ziza ceceka Mama Zioneta Zavu Gioneta Yangiye Umutima wanjye Uzuye indirimbo Nyinshi zo gushima Ibyo wankoreye Nari bituro Bite jo gutura Akiru mutima Utegeke Umutima wanje Uzu indirimbo Nyinshi zo gushima Ibyo wankoreye Nari bituro Yo kugutura uha yo kugutura Utegeke Zayivuga Zayivuga neza Ineza ya Aho nzaba ndi hose Oh, nyuma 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 Zavuga imirimo wakoze Zavuga imirimo wakoze
nzayiririmba radio kwizera radio ivuga butumwa ku isi yose ni radio ya Gikristo igamije ko abantu bo ku isi yose bamenya Yesu Kristo bizera Yesu Kristo bubaha Yesu Kristo kandi bakunda Yesu Kristo radio kwizera ivugira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Iyi ni radio kwizera radio ivuga butumwa ku isi yose ni radio ya Gikristo igamije ko abantu bo ku isi yose bamenya Yesu Kristo bizera Yesu Kristo bubaha Yesu Kristo kandi bakunda Yesu Kristo radio kwizera ivugira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika.